Haleluya, haleluya, haleluya. Ndabasuhuje mwese, ndabakiriye kandi mwebwe mwese muzumva uyu muvugo. Uyu muvugo nise Bimvuye Ibwina. Ni umuvugo mu by'ukuri nahimbiye Umwami wanjye Yesu Kristo, urimo amashimwe. Imana Data urimo amashimwe ye, urimo n'amashimwe y'Umwuka Wera, ariko centre ya byose ni umukiza n'umucunguzi wanjye Yesu Kristo. Ni umuvugo rero muhaye ho impano muri uyu mwaka dutangiye wa 2024, turi ku itariki ya mbere zo kwa mbere 2024. Rero harimo amashimwe yanjye, harimo mu by'ukuri bimvuye mu ndiba y'umutima wanjye, kandi ndizera ko bizanezeza yaba Data wa twese, yaba Yesu Kristo, yaba n'Umwuka Wera. Ndumva n'ukuri hari icyo bizamara, kuko bimvuye ibwina. Bimvuye ibwina, bimvuye ibwina cyane kuko nta kindi mfite nakora. Mutima narawuguhaye Mwami Yesu, byose narabiguhaye, bose narabaguhaye. None n'amashimwe adudubiza mu mutima wanjye, ari nabyo bigiye gusohoka nk'uko akuzuye umutima gasesekara no ku munwa. Rero bimvuye ibwina, bivuye mu ndiba y'umutima wanjye. Iyi niyo kado, niyo mpano nguhaye muri uyu mwaka dutangiranye, kandi umwaka urimo ibintu byinshi tuziranyeho. Wangiriye ineza irenze ihagije, warantonesheje kandi ntacyo nsha. None mvuga iki ko amagambo ashize ivuga? Wongeye unyeretse kutarangije. Watekereje ko ndi uwo kwizerwa, warangabiye none uranyongeye. Umugisha wawe uhora ari mushya, uw'iki gihe wo ubaye akarusho. Wangiriye ineza irenze ihagije, warantonesheje kandi ntacyo nsha. None mvuga iki ko amagambo ashize ivuga? Wongeye unyeretse kutarangije. Imivumo yose wayihinduye imigisha, amateka mabi nayo wayabyaje ibihozo. Imivumo yose wayihinduye imigisha, amateka mabi nayo wayabyaje ibihozo. Kuri Data wa twese Elohim, Mwami Imana, Uwiteka Nyiringabo, uhoraho ibihe byose, Mana ishobora byose, Data wa twese, se w'Umwami wacu Yesu Kristo, nje kugushima no kuguhimbaza nshiye bugufi. Wowe wankunze ugatanga umwana wawe w'ikinege ngo amene amaraso ye ku bwanjye. Kubw'urukundo rwawe wanyemereye kugera imbere yawe binyuze mu rupfu rw'umwana wawe nyine, mpinduka nanjye umwana wawe, kuko nta handi, nta kindi, nta bindi bitambo wari kwemera, kuko iby'amapfizi y'amahene n'intama n'inuma z'intungura byari byarageragejwe birananirwa. Bitambo n'ibindi byose ntabwo wabishatse. Ibitambo n'ibindi byose ntabwo wabyemeye. Wamuteguriye umubiri kandi yarakumviye.
mu muzingo w'igitabo yaraje ngo umukoreshe ngo asohoze ibyo ushaka tubone gucungurwa iteka. Ni wewe wenyine wakiranukiye muri iyi si turimo, twe dukiranuka kubwo kwizera izina rye. Warakoze Mwami Mana kuduha Yesu, warakoze Mwami Yesu kuko wabyemeye. Iyo wangase, iyo ubyangase, iyo wangase ubumba ndi hehe. Iyo wangase, iyo ubyangase, iyo wangase ubumba ndi uwande. Igihe cyarageze ibyo bitambura bihaga, wari wabihaze kuko ntacyo byabashije gutunganya rwose. Byari ibyo guhoza abantu mu miruho n'imihati, nawe ugahorana umujinya udashira waterwaga nuko amaraso y'ibisimba yorosaga ibyaha atabimaragaho, bikabyara ibihano bya hato na hato kandi bikakaye. Reka ngushimire rero ntabe ndashima, ngushimire ibyo wakoze byose, ibyo urimo gukora ndetse n'ibyo uzakora. Reka ngushimagize amashimwe yose nyakumarireho, hatazagira ibindi byayakenera bikayaburana kuko byaba ari amahugu. Uru rukundo ni wowe nkomoko yarwo, uri rwo rwa rundi rukunda nta kindi rugamije uretse gukunda nyine. Urwo ni rwo urwatumye wakunze abari mu isi cyane ubona baragowe ndetse bazarimbuka, kuko nibo bari barabyihitiyemo igihe biyemeza kunyuranya nawe. Ntiwitaye ku butamenya bwabo, ahubwo wagaragaje kuri uru rukundo koko, maze ubyerekanira mu gutanga umwana wawe ngo abe inshungu ya twese. Shimwa Data wa twese, izina ni ryo muntu, uri Data wa twese koko. Haleluya. Shimwa nyagushimwa we, urabikwiriye, nkwambitse ikamba ryiyongera ku yandi. Reka ntete kuko ari wowe ntetera, ibi nta wundi nabikorera. Yehoshua Hamashiya. Mfashe uyu mwanya kandi ciye bugufi cyane shimira umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo, Yeshua Hamashiya, wemeye ko umutanga nawe yemera kwitanga kuko yashoboraga no kwanga, ariko yarakumviye aza mu muzingo w'igitabo nk'uko byari byaranditswe kuri we ko yagombaga kwambara umubiri kugira ngo acungure abafite umubiri. Mwami Yesu nubwo wari Imana ntiwashatse kubigundira, wisize ubusa uba umugaragu ubana imbata, kandi umaze kuboneka uri umuntu wicishije bugufi bikabije, ntiwanga no gupfa urupfu rubi rwo ku musaraba. Nicyo cyatumye ushyirwa hejuru, uhabwa izina risumba ayandi yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina ryawe. Hari ibyo mu ijuru byose cyangwa ibyo mu isi no munsi yayo, kandi indimi zose zature kuri Uwiteka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mfatanije rero n'abamarayika n'ibizima bine n'abakuru 24 n'abera bose bo mu isi kurangurura n'ijwi rirenga mvuga ko ari wowe ukwiriye icyubahiro koko, imbaraga, kubahwa, kumvirwa, gupfukamirwa no guhimbazwa, kuko wemeye guhara ubugingo bwawe ukabusesa ku bwa benshi, nanjye ndimo. Icyo giciro ni ntagereranwa.
waranshakashatse urambona, wanguze igiciro gihanitse, warahiye ko ntabwo nzabura iwawaho. Yesu we, wanshiye imanzi mu biganza byawe byera, Yesu. Mugezeho Mwuka Wera, mugezeho. Ngwino, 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 ngwino Mwuka Wera, ngwino, ngwino Mwuka Wera. Ongera, ongera wuzure muri jye, ongera, ongera, ongera imbaraga. Ngwino Mwuka Wera, genda imbere yawe, imbere yawe nyuzuza imbaraga kandi ugume muri jye, ruzi rw'ubugingo mugezi udakama, mujyanama mwiza izire ugume muri jye. Mwuka Wera, reka nze ngutake Mwuka Wera, ngutanage kuko wuzuye imitana. Uri umutako twahawe ngo udutere guhora dutoshye igihe cyose n'ibindi byose byaba byumagaye. Mbese ye si wowe washyize mu bikorwa iremwa ry'isi n'amajuru n'ibiboneka n'ibitaboneka? Si wowe uhora ushyira n'ibindi ku murongo? Ni wowe wahangaga ku bahanuzi cya gihe maze bakavuga ibivuye ku mutima w'Uwiteka? Ni wowe mbaraga z'Imana zihesha buri wese kuyegera binyuze nanone muri wa wundi wahawe izina risumba ayandi mazina, wa wundi nzira, akaba kuri n'ubugingo, kandi akaba ari we byose muri byose. Mwuka Wera ni wowe sezerano ry'ingwate twasigiwe n'uwo wari ugiye gusigirira, ngo tudasigara dusangira ubusa tukazitana ibisambo. Igihe kigeze rero, Imana muntu amaze gusubira iyo yavuye nk'uko byari byaranditswe, yarakohereje nk'uko yari yaradusezeranije ngo uzube mu bamwizeye twese, uduturemo, utubere umufasha, umuyobozi, umujyanama n'umwingizi mukuru, kandi utubere imbaraga z'ibihe byose, zikora byose, nimvuga byose twumve byose, zirarema, zigasana, zikazura n'ibindi byinshi bitakwirwa hano. Uri imbaraga zasubije Yesu ubuzima maze umukura no mu gituro, azukana ishema n'ishesha. Ni wowe mbaraga zizatuzamura guhura n'umukwe mu kirere, ukaba ubaye umushyingiro ukerega, kuko n'ubu ni wowe udusobanurira iby'uwo mukwe uko ateye, kandi turamutegereje kuko turi abageni be. Yarangije guca mu irembo arasaba aranakwa, kandi ibyo byose yabikoreye umunsi umwe kuri wa musozi utazibagirana ari wo Nyabihanga Gologota. Mwuka Wera, uri ingwate twagwatirijwe ngo ntituzatatira igihango twagiranye n'uwakutugwatirije, ndetse urimo no guca amarenga ku imirimo yo kudutegurira yarangiye, ko igisigaye ari uguhora twiteguye, kuko si bose bazajya muri ubwo bukwe. Bisaba uwo nguwo witegura kurusha abageni bo mu isi. Nawe unyumvire. Mwuka Wera, ni wowe Mana uba muri twe, utagufite ntazigera akirye uwamuremye. Bene uwo ibyo yakora byose biba ari ntabyo, kuko ababanza zeru ibikurikiraho byose ntibibare. Ndetse ngo icyaruta kuri ubu ni uko yaba ataravutse. Uri Umwuka Wera, urera nyine, urera cyane bitasobanurwa n'inyama n'amaraso, kandi natwe turasabwa kwera nkwawe. Ariko utadushoboje nta n'umwe wabivamo, kuko ntibisobanuzwa ubwenge bwa muntu. Ni wowe wavuzweho ko uri umufasha, uri umuyobozi, uri umujyanama, uri umuhozamarira, uri umunezero n'ibyishimo, uri umwigisha mukuru, uri umwinginzi mukuru, utanga impano, ubera hose icyarimwe, ukorera byose icyarimwe, umenyera byose icyarimwe. Ni wowe bwenge bw'Imana, ni wowe uzi n'imigambi yayo yose ukanayishyira mu bikorwa.
ni wowe mbaraga zikuraho zigashyiraho. Ibyawe ko mbona ari birebire se, maze ni nawe udufasha gusenga uko Imana ishaka, kuko ni wowe uzi ibiri mu mitima wayo, kandi uko ni ukuri. Mwuka wera ni wowe utsinda ab'isi ukabemeza iby'ibyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Mbe nkomeze nkuvuge ko numva udashirayo, nturangira kuko urarenze, ariko reka nkuvugeho iki, kuko n'ubundi nzakugarukaho. Ni wowe dukeneye gukoreshwa nawe, kuko uba muri twe, utegereje ko twakira imbaraga zawe ngo zidukoreremo cyane, zidukoresha ibihambaye. Kuko buri wese wizera agukeneye kuruta ibindi, kuko ari wowe twasigiwe n'umukwe nyuma yaho asubiriye kwa data. Haleluya. Nzakugarukaho bidatinze, ntugire ngo ndarangije, reka nsubire vuba kwa Rudasumbwa, ari nawe nyiri imihigo wakuduhaye, Yeshuwa Hamashiya, umwana w'Imana nzima. Umwami Yesu, reka ngusabe iki kintu, untege amatwi witonze, nta yandi majwi ari aho hafi, kuko ndumva nshaka kukwiharira muri aka kanya. Niba kundekere, niba kumparire, niba ntacyo umaze, niba utarabayeho, niba uri amateka gusa, mbe bararwana n'iki? Mwami Yesu, wongera buri munsi ubuntu ngirira, imbabazi zawe nizo zirinda ubugingo bwanjye, urukundo rwawe rurabihamya. Ungendesha mu nzira wanshiriye kunyuramo ubwo wabambwaga ku musaraba, aho ikiganza cyawe cyakomeretse gihora kinsukaho amaraso wameneye, nk'uko umugambi wawe wari uri, ntuzivuguruza na hato. Mu bibaya n'imisozi, mu miraba ifite imivuduko ikabije y'umwanzi, aho ahora atontoma yivuga nk'intare ashaka kunshonshomera, hagati y'amagambo y'abagome b'abagambanyi bafite uburyarya nk'ubateyemo, n'ishyari ryabamezemo, n'ibijyana nabyo babigize umwuga. Uraneshereza, ukampumuriza, ukanyobora, nkahora nturije muri wowe, Mwami w'ubwiza Yesu Kristo, nkarushaho kukwirata kuko urenze ibihagije. Uri inshuti idahemuka y'ubuzima bwanjye, twanywanye amaraso twarangije kuyavanga, ndetse twavanze n'umubiri. Ni wowe nasanze warankunze ntabyo unsha, abandi baba bafite ibyo bacungana nabyo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, haba hari impamvu. Jye nawe ntawadutandukanya, kuko twavanze amaraso. Nk'uko uramutse uvanze ifu n'amazi utabasha kongera kubitandukanya, niko tumeze njye nawe Mwami. Ni urugero rwumvikana kuri buri wese ubyibazaho. Uri uwo tugendana ibihe byose, umazaho ijisho, ndetse wampinduye imboni yaryo, ngo uzagerageza kunkoraho wese azaba agucokoje, ibizamubaho azabyirengereka, kuko ukomeza isezerano ibihe bidashira. Warirahiye ko ijambo ryawe ari ukuri, ndetse ko byose byavaho bigashira, ariko ryo ntiriveho n'akadomo ko kuri i. Maze na Sekibi waramugaraguje, ahavana ubwihebe bw'ibihe byose, ngo yikure mu isoni agutega ikindi gihe. Icyo gihe nacyo cyarageze, yahuruje ingabo ze, yazirunze Nyabihanga, zije kugushungera no kuguca intege, maze umuhemura ku mugaragaro, mwivuga hejuru kubw'umusaraba. Uri Imana indinda, wanshikuje mu nzitane z'urupfu inshuro ntabara. Na n'ubu nturacogora, kuko ugomba kurinda ibyo wamvuzeho. Ni ikibitsanyo wambikije kugira ngo ukomeze ugende inyuma y'ijambo ryawe ngo urisohoze. Uri murinzi w'ubugingo bwanjye, niyo mpamvu wanyikuriye ikuzimu mu mwijima w'icuraburindi, ukanshyira mu mucyo w'itangaza wawe ari wowe. Washyize ikiganza cyawe muri gahunda mbi yari yarateguriwe kundimbura,
si rimwe si kabiri, maze byari byumye biratoha, byapfuye birazuka, ibyari byarashwanyaguritse urabisana, undemera n'ibishya, bembera umunezero utibagirana, niwo nogamo umunsi ku wundi, bigatuma ntera umugongo ibindi byose. Wanguzi igiciro gihanitse, wantoranije iyi si itararemwa, wanyiyemeje utari wategeka ibibaho, wandutishije ibindi biremwa byawe Yesu. Ubudahemuka bwawe bwarenze n'abagome, ba bandi kabuhariwe batakaje ubumuntu, bafite amabuye mu mwanya w'imitima, bahora bubikiriye kugirira nabi uwera wawe wasize, uwo wirokoreye yaguhenze, kuko wantanzeho amaraso yawe nta kirenze icyo, kuko niwe wansindishirije umpindura umukiranutsi kubwo kukwizera, kandi ntibijuririrwa. Wongera uti uri intorezo, ndi intorezo, ni wowe umbwira uti uri intorezo, ndi intorezo yawe urwanisha, ndi intwaro zawe z'intambara n'ibindi byose ushaka ko mbabza. Rumutanzi iteka, rumutanzi iteka, rumutanzi iteka, rumutanzi iteka, waratsinze, waratsinze Mwami Yesu mu butayu n'i Getsemani no mu batambyi no kwa Pilato no kwa Herode, wabatsindishije ijambo. Reka ubugingo bwanjye n'ibindimo byose bikogeze biguhimbaze, inshuti nziza, wowe untegera amatwi ukumva ijwi ryanjye, niyo ntavuga uba wabimenye, kuko ureba mu mutima hahishwe ukihutira gutabara, kuko umwanzi ari we murimbuzi aba atanyoroheye, akoresha ubuhenzi bwe bwose ngo arebe ko yatera agatotsi mu mibanire yacu, ariko ko akaza umurego ni nako nawe wongera imbabazi, ubuntu bukisukiranya, maze umurezi agafata ubusa. Ndamwifuriza guhora atyo nk'uko bisanzwe iteka. Uko bimeze kose sinaceceka, kubera ko unezezwa n'amashimwe ava mu kanwa k'abakwizeye, nanjye reka nshyireho akanjye kugaburire atubutse, haturutse ibwina mu ndiba y'umutima wanjye, none yasesekaye ku minwa nk'uko ijambo ryawe rivuga. Nibyo biryo byawe bikuryohera bikagushimisha ubudatuza. Reka mpore nshyira hejuru gukomera kwawe, namamaze ineza yawe idashira. Ndi inshuti y'umutima wawe, rega ugurukira ku mababa y'urukundo rwawe, mpishe mu bwihisho bwisumba byose, kuko mu bwiza bwawe byose bihinduka bishya. Uri ubuzima budashira n'umunezero untera gucya. Uri umugiraneza w'abafite ibyiringiro muri wowe gusa, ari kugira n'akandi karusho, kuko uvubira imvura n'ababi nabo urabavubira. Ibikubiye mu bwiza bwawe bwera nibyo binyongerera imbaraga zigirwa n'abagufite gusa. Utuma mpora niyuburura ukansubiza imbaraga zimeze nk'iz'ikizu, ewe umanyazina ziruta. Kukugira ni ihame, kuko bimpesha kugenda nemye, nkasobanukirwa uwo uri we, nanjye nkamenya uwo ndi we. Nubwo ntakurangiza kuko udashira, nezezwa kandi nkanyurwa no kukumenyaho cya gice nemererwa n'ijambo ryawe. Uruhoraho Mwami w'ubwiza we, urabanza ukanaheruka, waratangiye uranasoza, uri ntawe musa. Kuko umenya mwigisha mukuru we, ni nko kuvukira muri wowe, bikampesha imibereho imesha gucengera ibyawe, aho ntera ubwenge n'ubumenyi bya muntu, ngatakaza kugenzura bya bindi byo gutekereza bisanzwe, nkerende impaka n'ibisa nabyo, kugira ngo ntayoba
nkazasa n'aba bandi batubanjirije ngo bashatse kumenya icyiza n'ikibi kandi wari warabibabujije, wari wabahitiyemo ibyiza gusa, baranga bariyanga. Kugukunda ntibizasigara mu magambo gusa ari ijambo risanzwe, ahubwo ni impamvu imbeshaho nkinjizwa mu migezi yo mu mpuhwe zawe ihora idudubiriza muri jye. Ku itegeko ngomba guhamama iteka. Kukubwira aho ngukunda ntibizegera bisobanura impamvu y'urukundo rubira rukanshira inzira y'imibereho muri ubu buzima buteguriza ubuhoraho warangije kunsinyira. Ariko icy'ingenzi ni ukumva muri jye impumuro yawe nziza n'ibikorwa byawe ntashyikirwa bikuranga, Mwami wanjye Yesu Kristo. Kukugira nk'umwami nk'umucunguzi biruta kure cyane iby'isi yose ishobora kumpa. Hamwe nawe nduzuye nkuzurana, ntihagira akanya k'ibindi. Ntabwo byabona aho bijya uko byaba bimeze cyangwa bingana kose. Uranyuzuye kandi urenze kumpaza, ibyo nabyo birabizi. Ni wowe soko yo kumenya, Mwami Yesu. Ni wowe soko yo gusobanukirwa no guhishurirwa ibihishwe. Ni wowe umpumekera ubudasiba ukabona bwenge nyabwenge. Ni wowe washatse ko mbaho, none se nabigizemo uruhare? Uri umukozi w'umuhanga nyine. Ndifuza kugendana nawe urugendo rudashira ari rwo wowe, kuko ni wowe nzira nkinjizwa mu kuri, ariko wowe nanone ibyo byahishwe Pilato igihe yakwibarishaga ubusa ukamwihorera, akubaza ngo ukuri ni iki, maze ngasingira ubugingo buhoraho nyakuri ari bwo wowe nanone. Mu bushorishori bw'ibyishimo waneyemo bintera umunezero nzahorana. Haleluya, haleluya. Ndashaka kukubwira ko ibyo urimo kunyumvana biva mu ndiba y'umutima wanjye Ibwina. None se hari aho yishwa ngaho nawe igenzurire. Nta shuri ryo mu isi nabyizemo, ahubwo ni imigezi y'amazi y'ubugingo ihora indudubizamo igasakaza ibyayo ku munwa wanjye, bivuye iyo aho tubonanira jye nawe. Bisobanuye ukuzura k'ubusabane bufite imbaraga isi n'ijuru na kuzimu bitabasha kwikorera, kuko zashinze imizi mu rukundo ruhoraho ruri hagati yanjye nawe, Mwami. Dore ikinejeje kurushaho ni ukureba mu mutima ukayirondora. Ubwo rero ntaho nguyishe, uzi ko nkubwiye ibindi. Ni wowe rukundo, uru rukundo ni wowe rukundo, ni wowe urukundo, ni wowe urukundo rugaragariramo, kuko uri imvano yarwo nyakuri. Uru rukundo rutajegajezwa rufite inkovu z'ubumana n'ikimenyetso cy'ubudahemuka bwawe, byose bikagendana no kwera kwawe n'icyubahiro cyihariye. Uri Imana ikiranuka ica imanza zitabera, bifite imbuto zo kutarobanura ku butoni. Uru rukundo nyine niyo mpamvu uri n'urumuri rumurikira ukwizera wese. Haleluya. Kukumva uvuga nkabona ukora, kukumva muri jye ndimo kunezezwa no kubaho kwawe muri jye, bimbera umutako utatse uyobuje watatswe n'ijuru. Biri muri byinshi binyemeza ko nkunda koko. Erega mfite ubuhamya bufite ibihamya. Kukureka ugakorera muri ibyo ushaka byo gusohoza imigambi yawe yatumye mbaho, aho ubushake bwawe bwuzurira, ntacyo nabigereranya nacyo, Mwami. Kuko ubushake bwawe nibyo biryo bihiye bimpa imbaraga zo gukomezanya nawe mu busabane bumpesha gukomeza kubaho, kugira ngo nkomeze nkwizere, ndusheho kukuramya no kuguhimbaza, nkwamamaze hose ku batakuzi, nkomeze nkore itandukaniro. Hari rero abakumva mvuze ibi bakagira ngo biroroshye kuba muri uyu mubiri, muri iyi si umwami wayo ari Satani, maze nkakora ubushake bwawe. Nyamara burasharira ndetse cyane. Ari nayo mpamvu udashobora gupfa kwemera ngo ko umuntu agukunda gusa, ngo agukorera gusa atabigaragaje, kandi ni wowe upimisha ibipimo byawe kabuhariwe. Nezezwa no kuba ndi umushinga wawe, igishoro washoye akaba ari amaraso yawe. Niyo mpamvu ko byagenda kose ngomba kukungukira, kandi inyungu zigaragara zifatika. Mwami, ndashaka kuba ushaka ko mbawe, kandi unkoresha ibyo ushaka ko nkora. Nkomeze nsakaze iyo mibereho ihenze cyane ku bazakurikiraho ko ibihe bisimburana,
nabo bazikange batangare ntibazamara kuguhishurirwa nk'uko nanjye byangendekeye. Nje kwicara ku birenge byawe rero mahame nduhukire kuri wowe Mwami uganje, uburuhukiro bw'ukuri kugira ngo ngaburire ubugingo bwanjye ibyiza byawe kandi n'umwuka wanjye ukayangana ubwiza bwawe buhebuje. Ngukeneye birenze ibihagije kubera ko ni muri wowe mbonera ubushobozi n'imbaraga, ni mu byo ufite bimbeshaho bikangira uwo ndiwe.